kandi nasukumiye bari bagifite nta kintu kibahanga yigishije bari bagifite kuko n'iterabwoba uko tubibona muri iki gihe siko ryari rimeze ntabwo ryari rikabikabije nk'uko bimeze ubu ngubu indwara kirimbuzi cyari ikintu gito bashyizeho kuko kuko bagomba kubona ikindi kintu bari buhurireho ariko ikintu cyari gikomeye ni uko amerika yakomeza gutangamo amafaranga menshi itanga ibikoresho itanga abasirikare itanga amahugurwa imyitozo noneho amerika ikayakoresha ubuyobozi bwa amerika bwakomeje gukoresha abatanga nk'ahantu navuga nk'idirishya bagenzuriramo noneho abanyaburayi kuko muri iyo tani bagombaga gusangira n'amakuru ajyanye n'ubutasi ajyanye n'amerika ikaba muri iyo tani ikoresheje isa naho igenzuriramo uburayi ariko inagenzuriramo ibindi bihugu uburayi bugenzura twibuke ko otani inashingwa ibihugu byinshi by'uburayi nubwo byari byaragize ibibazo mu ntambara ya kabiri y'isi yose byari bigikoroniza afurika nta gihugu hafi ibihugu hafi ya byose bya afurika mu ntoki byari byakabona ubwigenge hari n'ibihugu bimwe byo muri aziya bikoronijwe n'ibihugu by'uburayi rwose ubona ko amerika yari sitarategi nyuma ya burana nshyashya tubahaye amafaranga reka tuzane igisirikare cyo kubarinda kugira ngo ishyiramari ryacu ridasenyuka ariko reka tunarengere ubwo tugenzura aho muri kugenzura ku isi nyuma y'icyo gihe rero ibyo byaje bihinduka ibihugu bimwe birigenga amerika iza gusanga igomba kugira ibihugu igenzura ari uko yigiriyeyo itakinyuze muri ba bandi b'abanyaburayi ariko kubera ko bari bagifite ijambo muri ibyo bihugu bari bakoranyije amerika irakomeye bigeze muri ya myaka ya mirongo icyenda mirongo icyenda na rimwe ubona ko ibintu ku isi byarahindutse amerika ikomeza kugenda ariko isa naho ifite n'iryo dirishya igenzura mu burayi haza kuza rero uyu mugabo witwa trump kugira ngo ambasaderi yari abivuzeho trump ntabwo bivuze ngo abacuruzi ntabwo bita kuri diporomasi ariko trump yaje ari umucuruzi ku buryo atigeze yegera inararibonye za amerika ngo amubwire sitarategi zose ziri mu miryango amerika ibamo n'amashyirahamwe ku buryo yisanze ari gucunga amafaranga aha hantu amerika iratanga amafaranga turabivamo aha hantu amerika irahahombera amafaranga turabivamo niho yanavuze ko na otani ntacyo imariye amerika nubwo ariko aka kanya ari kubwira amakuru yuko yavuze ko otani ntacyo imaze ariko niyo wa mbere wabivuze otani ntacyo imariye amerika tuzamenyevamo kubera yuko abanyaburayi tubarindira umutekano ntimutange amafaranga turindira umutekano tugatanga n'amafaranga niyo mushaka ko tubarindira umutekano namwe ntimutange amafaranga kugira ngo banabikwiye na minisiteri cyane amubwira ngo wowe ujya kugura gaze mu burusiya ugaha abarusiya amafaranga yo gutunga igisirikare cyabo we ntushyire amafaranga muri otani kandi ari igisirikare kirinda umutekano w'uburayi baranabivuzeho cyane niho rero mbona icyerekezo nk'uko wabivuze navuga ko uyu muryango uri mu mayembera ukurikije abanyapolitike bahari ubu ngubu kugira ngo ubeho nyine ufate ikindi cyerekezo bigasaba ko haza abandi bayobozi cyangwa barumvikana ku kindi cyerekezo kijyanye perezida Trump avuga ko uyu muryango wa NATO wa otani ukiriho ahubwo ubufaransa bwo buri gushaka kwiyomora muri uyu muryango we niko uhita yibona turabwiza ngo turebe aho byerekeza muri rusange turi kumwe kandi na dr sebastien gasana niwe mwari muri kaminuza kuri politiki mpuzamahanga na bwiyemeza dore ko ikiganiro n'imbaga cy'abanyamahanga we kuba iyi myaka mirongo irindwi yizihije uruhare mwuka mu bihunguyu muri politiki iri kwerekeza muri politiki mu magambo make byerekana ko hagati mu myaka mirongo irindwi wahindutse ibintu byinshi kuva umuryango watangira wari ufite intego nk'uko bagiye babivuga kandi tukamenya ko uwo muryango nyine waje nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose hari haza gukurikiraho intambara y'ubutaka ihanganishije ibice bibiri urebye muri rusange igice cyari kiri kuri leta zunze ubumwe z'abasoviyete na leta zunze ubumwe za amerika kandi n'iyo ntambara ya kabiri y'isi yose tuzi ko mu by'ukuri buriya abanyaburayi intambara yaratangiye bagira intege nkeya abadage bo bayishoje hanyuma abanyamerika bamaze kuyijyamo nibwo intambara yabaye mu by'ukuri nk'isozwa ariko nabwo tukumva uruhare rw'abarusiya kuko abarusiya mu gice cy'iburasirazuba
bahagaritse abagore cyane barabacunga ku buryo bugaragara kugira ngo abantu benshi bahabwe amateka y'intambara atangiye isi yose naho byaje guturuka nyine yuko mu budage bwaje gucikamo kabiri icyo gihe rero utani nk'uko wari wivuze yari ifite intego nyamukuru yo kugira ngo ibihugu birimo byirinde bifatanye gucunga umutekano muri rusange birinda ko leta zunze ubumwe z'abasoviyete zari zimaze gutsinda nabyo kandi ku buryo bugaragara mu ntambara ya kabiri y'isi yose zitajyana ideoloji yayo ngengamitekerezo yayo ishingiye kuri kominisime mu buryo mu bihugu by'uburayi noneho rero abanyamerika bamera nk'abagabanya mu by'ukuri hari ibice nka bitatu bikomeye hari igice cy'abanyamerika hakaba ibihugu by'uburayi birimo abongereza n'abafaransa ndetse ko intambara yari yabashimishije cyane hakaba n'igice rero cya repubulika zunze ubumwe z'abasoviyete nibyo rero byaje gutera ibibazo kuko nubwo byose mbere utani yagize n'ibindi yamaze kuvuga abanyamerika ariyo bayifitemo imbaraga cyane batanga amafaranga n'ibikoresho ariko tuzi ko nanone muri ya bafaransa general de Gaulle ntabwo hari ibyo batajya yumvikanaho n'abanyamerika cyane ugasanga habaye ibibazo ariko icyo gihe ikibazo cyari gikomeye cyane ikibazo cyari gishingiye mu by'ukuri kuri izo mpande ebyiri iz'abarusiya iza leta zunze ubumwe z'abasoviyete n'abanyamerika kuko mu buyobozi ko nibyiza kumenya ibyo bita ubudage bwabaye ubu utani nabyo ingingo yagombaga kureba cyane kwari ukurinda ibintu barusha batanyuze mu bihugu byabo abanyamerika bakagira ijambo hariya ku buryo bugaragara cyane ariko bagashyira n'ijisho ku budage kugira ngo ubudage butangira kuba twisanze bukaba bwatera indi ntambara nayo rero haje no kuva yuko ubudage bwari nk'ubusenyutse igice cy'ibara kigiye biza gucika n'umucengeri nibwo biza kugira aho guhaje kuba ubudage bw'iburengerazuba n'iburasirazuba icyo twitaga rfa repubulika federale danimani na repubulika demokarasike danimani yari ishingiye ku muntu igice cy'abayisese ubudage bw'iburengerazuba buri ku ruhande rw'abanyaburayi n'abanyamerika ngira ngo twaje kuza kubwiriza abantu ndetse bashyiraho ijambo abasirimani ishimwe ngo twumve icyo abategetsi batandukanye bavuga kuri iki kibazo n'imikorere y'umuryango abasada ukurikije igihe umuryango washinze muri za 49 kugeza kuri ubu ngubu upima gute umusaruro w'uyu muryango kuko muri iki gihe harimo ibibazo byinshi cyane hari abavuga kutumvikana kubagize uyu muryango ndetse n'ibibazo biri mu isi by'umwihariko mu bihugu bakagombye kuba batabaramo bakurikije n'ubukana bw'ibibazo birimo utuma guta umusaruro w'uyu muryango aho ntabwo waba ari buke bigatuma batabona ibintu kimwe bihagaze bitumishiranira gutuma bitumara ikigaragara ni uko uyu muryango urebye ku ntego wari ufite intego wari ufite umuryango wayigezeho kuko intego ya mbere wari ukurindira ibyo bihugu by'i Burayi n'Amerika umutekano bavugaga yuko leta zunze ubumwe z'abasoviyete zishobora kubangamira impamvu mvuga yuko iyo ntego bari bigezeho bayigezeho cyane cyane ku buryo ibyo bita gukumira barwanya ibyo bihugu byari bigize muri sovietike cyane cyane rasiya ubwayo ku buryo bayisenye ikageraho ivaho ibihugu byari byaragiye ku rw'urwo ruhande rwa leta yunze ubumwe bw'abasoviyete bikavaho bikagarukira uburayi bw'uburengerazuba icyo numva ari kimwe mu byerekana yuko muri icyo gihe uriya muryango wagize akamaro kuko nta kindi wari ugamije mu by'ukuri wari ugamije gukumira rusiya kugira ngo idakomeza kwinjira mu bihugu by'uburayi bw'uburengerazuba icyo ni kimwe icya kabiri noneho navuga ko kubera imbaraga z'uriya muryango ibihugu byo mu burayi ndetse n'ibihugu byakoronijwe n'ibihugu by'i Burayi
bakomeje kumva yuko bifite imbaraga binabaye ngombwa batabasha uko ikaza kurangiza ibibazo muri izo koloni zabo. Byanagize n'akamaro mu bihugu byari bivuye kuri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti, kuko icyo gisirikare cyarafashije kugira ngo ibyo bihugu ibone umutekano binakomere binajyamure ekonomi yabyo. Numva rero kuri urwo rwego byabaye bikiri, ariko ntabwo byakomeje nk'uko mu mwanya twese twagiye tubivugaho, kuko ya ntego ya mbere imaze gusubizwa. Mu by'ukuri abanyaburayi bwabo cyane cyane ariko Amerika yasanze nta mpamvu yo kongera kushyiramo ingufu muri uwo muryango, none nk'umuryango ugenda imbaraga zigabanuka. Numva rero ikibazo cy'uyu munsi mu ariko ntabwo ari kiri munsi gusa kimaze iminsi. Makuru avuga ko hari umuryango uri mu marembera, Trump akavuga ko uyu muryango ukiriho, ukuri kubasesengura ni ukuhe? Nibyo tugaruka twinjiramo mu kanya gato. Jean Abasore Marishimwe, banza tunyure mu muri make icyo abategetsi batandukanye bavuga. Tariki ya kane Mata igihumbi magana cyenda mirongo ine n'icyenda, Washington Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibihugu cumi na bibiri byo mu burengerazuba bw'isi byashyize umukono ku masezerano ashyiraho umuryango wa OTAN, Organisation du Traité de l'Atlantique du Nord mu Gifaransa, cyangwa se NATO, North Atlantic Treaty Organization mu rurimi rw'Icyongereza. Umuryango wo mu bihugu byo mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantique byiyemeje gutabarana tugenekereje mu Kinyarwanda. Ibihugu bigize uyu muryango byagiye byiyongera buhoro buhoro kugeza bibaye makumyabiri n'umunani muri iki gihe. Ibyo bihugu ni Albania, Ubudage, Ububiligi, Bulgaria, Canada, Croatia, Denmark, Espagne, Estonia, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubugereki, Hongria, Ubufaransa, Island, Ubutaliyani, Lettonia, Lituania, Luxembourg, Norvège, Ubuholandi, Pologne, Portugal, Repubulika ya Czech, Rumania, Ubwongereza, Slovakia, Slovenia na Turukiya. Uyu muryango washinzwe ufite intego y'ibanze yo gufatanya kwirinda icyahungabanya buri gihugu, ukanaharanira ubusugire bw'Uburayi na Amerika ya Ruguru. Icyicaro cyabo kiri muri Buruseli mu Bubiligi. Intego ya mbere y'uyu muryango yari iyo kubungabunga umutekano w'umugabane w'Uburayi nyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose, hakumirwa ibikorwa by'Ubudage byo gushaka kwigarurira ibindi bihugu nk'uko bwari byari bigerageje mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Ikindi cyari ugukomamo gukora imigambi cya Leta Zunze Ubumwe za Soviyete yo kugira igice nacyo cyakwigarurira. Mu myaka mirongo ine yayo ya mbere, OTAN yari yitaye cyane ku cyiswe intambara y'ubutita. Abirangiriye hari ibyiyongereye ku nshingano z'uyu muryango, izo zirimo nko guhangana n'iterabwoba mpuzamahanga ndetse no guhangana n'ibihugu byahoze bigendera ku matwi ya gikomunisiti. Ibi kandi byakomeje kugaragarira mu mubano w'igihugu cy'Uburusiya wagiye urangwa no kwishushanya. Bamwe mu bayobozi b'ibihugu by'uyu muryango cyakora muri iki gihe batanga uku kwishusha Uburusiya ntacyo bizageza ku muryango wa OTAN. Nk'uyu ni perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron. Turi mu Burayi kimwe n'Uburusiya. Niba tubona nta kintu cy'ingenzi twafatanya n'Uburusiya, tuzakomeza guhangana n'icyo dufitiye akamaro. Amakimbirane azakomeza gutumba mu Burayi, Uburayi buzakomeza kurangwa n'amacakubiri hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya nk'ingaruka z'intambara y'ubutita ku mugabane wacu. Bityo tunanirwe kubaka Uburayi mu buryo bugezweho. Ibyo ntitwabigeraho tutagiranye umubano uhamye n'Uburusiya. Ntekereza ko guheza Uburusiya mu Burayi ari ikosa rikomeye rituma amakimbirane akomeza, cyangwa se bigatuma bwiyunga n'izindi nshuti zirimo nk'Ubushinwa.
y'igitero kibasiye leta zo muzamerika kwa 11 Mei 2024 wo muryango wagaragaye cyane mu gitero byinshi byo kurwanya iterabwoba mu gihugu cya Afghanistan mu mpinduka z'abaye mu bihugu by'Abarabu ingabo za Otani kandi zagabye ibitero byo mu kirere mu gihugu cya Libya mu kiswe kwa gukurengera abaturage bari nyasuye n'ubutegetsi bwa Libya ku rundi ruhande ariko hari abasanga kuvuga kwa Otani kwa abaturutse ku mbaraga nke z'umuryango w'abibumbye zatumye itabasha kwimakaza amahoro mu isi ibi nabyo bigaterwa no kuba Uburusiya bwaragiye bukoresha kenshi ububasha bwabwo bwo gutambira icyemezo butifuza cy'abadashyigiye gufatwa n'umuryango w'abibumbye nk'uko uyu muryango uvuzwe kenshi mu bitero bya gisirikare nta ngabo zihariye bigira buri gihugu gitanga ingabo zacyo zifashishwa muri ibyo bikorwa kimwe n'ibindi byose bikenerwa iyo byabaye ngombwa ku nshingano z'umutekano haje kwiyongeraho ubutwira n'ubufatanye muri rusange ubuyobozi ariko muri Otani rwagati hakomeje kugaragaramo ubwumvikane buke butuma hakomeza kuba igisa no guhangana perezida wa Turukiya Recep Tayyip Erdogan ashimangira ariko ko uko byagenda kose kwihinduka ibihugu bikabona ibintu mu buryo bukwiye niba bagenzi bacu muri Otani batabona ko abo turwana n'umutwe w'iterabwoba ubwo natwe tuzatangira icyemezo cyose kizafatwa biragaragara ko umuryango ugomba kuvugururwa ntidukwiye kureba iki gihe mu ndorerwamo y'imyaka ya 1950-1990 cyangwa se 2000 Otani igomba gusobanuka kurushaho ikabasha guhangana nyabyo n'iterabwoba Otani igomba kwitegereza ibibazo biriho kandi igaha umwanya ugaragara ibibazo bitwugarije muri iki gihe Igihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda umuryango wa Otani wizihije imyaka 70 ubayeho imiterere y'ibihugu ni byiza ariko bituma ugenda uhura n'ibibazo bitandukanye perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump akomeza kuri bimwe muri byo akagaragaza ko hari igikwiye guhinduka mu mikorere y'umuryango yarahindutse cyane muri iyi minsi cyane cyane mu myaka itatu ishize hari ibihugu byinshi byubahirije inshingano zabyo bigatanga amafaranga akenewe ubu tugeze kuri miliyari 113 ni amafaranga menshi ariko ntabwo ahagije mu myaka mike ishize Otani yari ihagaze nabi ku buryo nibazaga niba iyo bikomeza gutyo yari kuba ikiriho Otani irakomeye kandi igenda irushaho gukomera perezida Macron kimwe nanjye tukemera ko amafaranga ahari agomba gukoreshwa ku bundi buryo mbere byavugwaga ko hari ikibazo cy'abarusiya ariko ubu hari ibindi bibazo hari iterabwoba bagiye yitirira isilamu hari ubuhangange bw'ubushinwa n'ibindi bibazo turishimira ko abanyamuryango buzuza inshingano zabo nubwo hari abandi batarabigeraho tekereza ko twashaka ubundi buryo tuzakoresha ngo nabo batange umusanzu wabo twifuza ko habaho ibihugu bigaragaza imyitwarire mibi hari ibihugu byitanga nkatwe n'ubufaransa ariko hari ibindi bihugu bidatanga na rimwe ku ijana gusa Otani yageze kuri byinshi imyaka itatu ishize perezida w'ubufaransa Emmanuel Macron yiyongeraho ko kugira ngo Otani arusheho gukora neza abanyaburayi bagomba kurushaho kumva inshingano zabo no kwihatira kuzuzuza aho gukomeza gutegereza ko uruhare runini rwa mu rwanda rufite ubumwe za amerika nzi neza ko ibyo navuze hari uko byakiriwe ariko bituma hari ibihinduka nkomeye ku byo navuze utari mu mutwaro dukwiye gufatanya kwikorera ariko perezida Trump hari ibyo yatwibukije kandi ni ukuri ko leta zunze ubumwe za amerika zamaze igihe kirekire isa n'izikorera zonyine ziri ku mwanya wa mbere ngo ni umwe kubura yuko iyo kugira uruhare runini tumva tuzabikora tugendeye ku musaruro mbumbe w'ibihugu byacu ariko rero Otani ntabwo ari amafaranga gusa abasirikare bagomba kwitabwaho umutwaro wa mbere dufatanya mu buzima bw'abasirikare bacu numva tugomba kwishyura ibitureba ikiguzi cy'umutekano dusangiye tugomba kukishyurira hamwe iyo ndebye nk'ibibera muri Siriya muri Iraq no muri Sahel nibyo ubufaransa burahari ariko ubona hari ibyo tugomba gusobanura kurushaho yagize kuvuga ko hakeneye amafaranga hakeneye abasirikare tutumva kimwe amahame remezo ya Otani kandi muri iki gihe siko bimeze ibijyanye no guharanira amahoro mu Burayi bimeze bite ese birasobanutse
tukwiye kubaka ikintu gishya gifatika kurushaho. Hari ibibazo byugarije Ubufaransa, Ubudage, ariko nanone n'ibindi bihugu by'u Burayi. Ça ne suffit pas de dire qu'il faut des soldats, il faut de l'argent, sans être clair sur les principes fondamentaux de l'OTAN. Et aujourd'hui, ce n'est pas le cas. Hari ikibazo cyazamutse hejuru rwose duhangayikishije. Tugomba kugaragaza neza aho duhagaze. Nifuza ko Abanyaburayi bagaragara kurushaho mu ishyirwa ry'amasezerano ari ibigenzo by'intwaro. Bivuze umwanzuro ushaka kuvuga iki? Hari ugufatanya kurinda abafite ibikorwa bacu. Iyo Ubufaransa bwiteguye kubikora. Natwe twagaragaje neza aho duhagaze tureba Leta zo mu Majyepfo no mu Burasirazuba. Mbona tugomba kugaragaza neza aho duhagaze ku kibazo cy'iterabwoba kitwugarije. Aho usa n'uko muri iki gihe tutabona ibintu kimwe. Iyo nka Turukiya irwanya abantu bari ku ruhande rwacu, urugamba turwana na Leta y'Ikisilamu. Ni ikibazo gikomeye cyane. Mbona ntidukomeza kwivugira ibisigaye gusa tutumvikana neza ntaho tuzagera. Nta gaciro kizaba duha abasirikare bacu kimwe n'abaturage bacu. Mbona dukwiye kugaragaza neza ingamba dufata zigamije amahoro asesuye mu Burayi. Tugomba kugaragaza abanzi barimo. Nzi neza ko twe tubona ibintu kimwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kugabanya uruhare rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bivuze kuzamura ubwumwe bw'u Burayi. Ndabyemera tugomba gufata ibintu mu buryo bukomeye tugahangana bihamye n'imitwe y'iterabwoba. Ibyo rero bikadusaba kuba twumvikana ku gisobanuro duha iyo mitwe kandi ntako tuzongera. Cela implique avoir une définition claire de Dieu. Et je pense que nous sommes là. Cyane izanasoma ishimo tuyirimo bimwe mu byo abantu bavuga by'umwihariko abayobozi b'ibihugu bigize uyu muryango utani ariko ntabwo bahuje ijambo ku birebana n'imikorere y'uyu muryango ariko buri umwe akumva yuko bari bakwiye gushyira hamwe n'ubwo bitariho muri iki gihe kirimo amagambo bagenda bavuga n'umuryango urebye ugizwe n'ibihugu biri mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantike ariko yumvise mu mateka wumva yuko umuryango wagiye ugaragara no mu bindi bihugu byo hirya no hino mu isi yarishinze none ubundi umuryango utani ukwiye gutabara hehe hari benshi bazi ko ugomba gutabara mu bihugu bya muryango ahagaragara amakimbirane ateje umutekano muke ariko wumvise muri bibiliya wumvise n'abantu batandukanye ugomba gutabara hehe ubundi mu ntangiriro niko byagombaga kumera bagombaga gutabara muri biriya bihugu nyine bigize biriya muryango ariko bagenda barushaho kubona ko ibi bihugu bifite inyungu ahandi hantu n'ahandi ku isi ngira ngo ni nacyo makuru yari bavuga yuko bakwiye kumvikana mu kurwana ku bafatanyabikorwa babo abo bafatanyabikorwa rero harimo n'ibindi bihugu bitari muri uriya muryango yewe bitari no ku mugabane wa amerika cyangwa bitari ku mugabane w'u Burayi nk'uko batubwiraga mu cyegeranyo nuko binjiye muri libiya buriya hari inyungu za kimwe cyangwa bimwe muri biriya bihugu biri mirongo itanu zagombaga kurengerwa muri libiya nuko wumva makuru ababajwe nuko amerika yatereranye abakurude kandi abakurude bari babafashije kurwanya daeshi cyangwa iriya mitwe yiyitirira isilamu n'iterabwoba yari iri muri siriya ikindi ni uko ahantu hose bafite inyungu ngira ngo ni nacyo batariho bumvikanaho na amerika kuko amerika irabona nibakoresha utani bakajya muri saheli bakajya muri biriya bihugu byose muri mali bakajya muri santara afurika aho ubufaransa bufite inyungu cyangwa se aho ubwongereza bwo sina cyane aho ubufaransa bufite inyungu bakajyaho mu rwego rwa otani bakaba basa nk'aho bariho bashyigikira inyungu z'ubufaransa hanyuma amerika igatakaza rya jambo kuko otani yagombaga no kugenzuriramo n'igihugu by'i Burayi ntekereza ko kuba ubufaransa na amerika batari kumvikana ku mikorere ya otani ni inyungu z'ibihugu ibibiri zitandukanye amerika irumva bagomba gukomeza kuba karasike uko batangiye tujya tureba muri ibi bihugu amerika irazi ko nta gihugu gishobora gupfa kuyihangara kinayihangaye ko ariyo yakwirwanaho mbere y'uko ihamagara abanyaburayi ubufaransa murabona yuko aho bari nta hegitadone nk'ubufaransa aho buri ku mugabane w'i Burayi ntavuga nka feti cyangwa mu biro bitandukanye ntacyo bikibabangamiye mu by'umutekano cyane batakwirwanaho
nabaye abakora iby'iterabwoba mu bufaransa byaba ari biherutse kuba zapari muri polisi abafaransa bumva icyo bakishoborera ariko ikibagoye cyane kibabereye umutwaro ni abo bafatanyabikorwa babo ahantu hari inyungu z'ubufaransa cyane cyane muri afurika ubufaransa butariho bushobora gushyiramo imbaraga zose zikenewe kugira ngo burwane kuri izo nyungu ubufaransa rero burashaka ko utani niba koko ari umuryango ugamije kurengera biriya bihugu unarengera inyungu z'ibyo bihugu aho ziri hose ku isi amerika rero ntibabyumvikanaho kandi ku mpamvu nyine za bwa buryo bw'igitinyiro ku isi ikindi kiriho gikomera hagati y'ubufaransa na amerika ni ahantu amerika isa naho inyuma inyuma igakoresha kimwe mu bihugu bya otani ikabikoresha mu nyungu zayo ikongera ikagaruka muzi ikibazo cya turukiya aho amerika ari n'abanyaburayi bari bayirakariye yaguze efu magana ane ni antimisiri navuga ko ari ubwirinzi bwo kurwanya za misiri zo mu kirere turukiya izigura n'uburusiya imaze nabyita kukansoringa cyangwa gukuraho isoko y'indege za gisirikare yagombaga kugura na amerika amerika yararakaye cyane turampa arabivuga abanyaburayi nabo barabivuga baravuga ati izi misiri mugura mu burusiya ntabwo ziri kompatibure cyangwa ntabwo zihuye n'umurongo otani ifite wo kurinda umutekano i burayi kugira ngo rero erdogan yongere yiyunge na amerika kuko ariyo ifite ijambo rikomeye muri otani yemeye yuko azanagura n'izo ndege kuri amerika ariko hatagira kondisiyo yuko amerika igomba kuvana ingabo muri siriya hanyuma turukiya ikiyigurize y'abakurde bakayigira hafi y'umupaka ikabona no kwirwanirizamo n'abakurde b'imbere iwayo amerika yarabyemeye ibyemeye turukiya ibikora ari amerika muri otani ari amerika isa naho ibizi yonyine inabishyigikiye bakorera biramuhagaze igihugu kiri ku mugabane w'uburayi kijya gukora ibintu kitabanje kubaza abantu nibura bahuriye muri otani ari amerika babiziranyeho gusa nicyo rero kiri mu bituma Macron cyangwa umufaransa na amerika batari kumvikana ku mikorere ya otani ni naho Macron agira akavuga ati otani haba muki ni ikintu gifite ubwonko twavuga ko budakora bwavuye ku gihe cyangwa bwahagaze kubera iki kubera ko ubufaransa nyuma ya amerika ubufaransa bwari dezemani makeri cyangwa twavuga undi muntu ufite ijambo rikomeye muri otani ubwo rero babona ko abafaransa ubwabo bari gusa naho hari ibyemezo biri kuba batagizemo uruhare birabarakaza ni naho byageze turamva avuga ko hari navuga kompanyi cyangwa ibigo by'ikoranabuhanga byo muri amerika bagiye kuzamurira imisoro mu bufaransa kubera ko babona ko amerika isa naho ititaye ku byo bari bahuriyeho muri otani turamva nawe agahita avuga ati nimubikora natwara ibicuruzwa byo mu bufaransa tuzahita dusoresha ijana ku ijana nukora kongera ati harimo guterana amagambo gukomeye hagati y'ibyo bihugu bibiri twavuga ko byari bifite ijambo ariko biturutse ko navuga ko amerika ivuga ko izazamura imisoro kuri za champagne kuri za foromaje hanyuma magambo agahita avuga ati hey nimubikora gutyo ntabwo ari ubufaransa buzaba bushotoye n'uburayi bwose buzahaguruka iyo rero akoze mu burayi bwose buzahaguruka aho ngaho turamva yibuka yuko bagifite amasoko y'uburayi wenda kugira ibyo tusamaye bishobora kuvuga ko bitangira utari yari ufite inshingano zo gutabara muri biriya bihugu ariko cyane cyane gutabara igihe leta zunze ubumwe z'abasoviyete zaba ziriho zisunika imipaka ubudage bumaze kwishyira hamwe nk'uko dogiteri yabivugaga bumaze guhura urukuta rwarigabanyaga ruvuyemo leta zunze ubumwe z'abasoviyete zishwanyutse bagombaga gushaka izindi sitatiri izo sitatiri rero ntibazihuriyeho ngo ubu ngubu ziba ari izo ziri gusuzumwa bagumye muri cya kintu bita ko ari icyuka bazana akantu gato k'itwaro rya kirimbuzi bazana akantu gato k'iterabwoba icyo gihe ryari ritarakara ariko ubu ngubu bamaze kubona ko harimo na kompanyi z'ubukungu iteka ushyiraho igisirikare kugira ngo turinde igihugu kurinda igihugu si ukurinda imisozi gusa ni ukurinda ubukungu bw'igihugu icyo gisirikare kandi kikarindikira kikanatanga navuga umusanzu mu kuzamuka kwa bwa bukungu nicyo rero bari kurwaniraho hano
kuko umbize makorera bavuga ngo bo naba ni bari abayobozi bose ubushinwa urushya ndigukira ikibazo ahubwo ubushinwa buri kuzamuka ubushinwa ntacyo bumva twaye muri kiriya na kimwe ariko bafite ikibazo cy'uko ubushinwa ni igihugu cya kabiri ku isi mu kugira bije mu gisirikare kandi bije mu gisirikare kuri ibi bihugu bikomeye bifite icyo bivuga bivuga ngo bariho barakora intwaro bariho baravuga bariho barashyiraho ibikoresho twenda tutaragiraho ni igihugu cya mbere ku isi mu kugira umubare munini w'abasirikare ubushinwa noneho ni igihugu cya mbere kiri muri byo bita cyber espace cyangwa space society ibyo by'ubwirinzi ariko byo mu ikoranabuhanga barahangayitse kuko ubushinwa ntibutangira gushyira icyo gicuruzwa ku isoko na bya bihugu byose bavugaga bita abapatitomire bazahindukirira ubushinwa kandi turabizi ko ubushinwa bugira igiciro bushobora kumvikana aha ngaha rero hari no kutumvikana kuri sitarategi kubera ko amerika irumva bakwiye kureba ubushinwa abafaransa bakavuga ati oya uburusiya buracyari ikibazo hari no kutumvikana kugera no kutumvikana ku kibazo cy'umwanzi bakwiye kuba barwanya kandi urabona bahuriye kuri twakwita ku masezerano y'igisirikare kutumvikana ku mwanzi rero muri mu gisirikare kimwe byo ubundi uyu muryango wa tani aho wagiye ugaragara mu bikorwa byo gutabara bigatanga umusaruro ni hejuru kuko urebye muri za afuganisitani ukareba muri zaribi aho wagiye ugaragara muri pakisitani aho ni ibibazo bindi bigakomeye cyane ndetse bigasana ni cyo ejo wahera utavuga ko uyu muryango n'ubundi hari ibibazo byinshi bitandukanye wenda n'imikorere y'ubwirinzi umuryango ufite ibibazo kandi kuko nta n'ubwo byabura nk'uko natanga mbivuga imyaka mirongo irindwi n'imyaka myinshi ni ukuvuga ngo intego bari bafite mbere ibyo bari bagamije mbere ntabwo ubwo bivuga ko ibyo bikiriho nk'uko twari twizihiza umubare w'amakenga repubulika z'ubumwe z'abasoviyete zarasenyutse ubudage bwayihuse abanyamerika bari bafite ijambo n'ubu bari cyarifite ariko ibintu biragenda bihinduye umwe ukurikije aho wagiye ugaragara byitwa ko ugiye mu birebana no guhosha wenda intambara igaragara hari aho umuntu yavuga ko watanze umusaruro mu buryo bufatika abantu ku buryo banabigize ikizere ku giti cyane nta hantu njyewe mbona umuryango waba wagiye ngo uhagarike intambara ahubwo naho wagiye ujya nk'aho twari tuvuze muri libiya murabona ibyakurikiyeho uko bimeze muri afuganisitani bagiyeyo ngewe nibwira yuko hari aho byageze bagakoreza na bizo zitari zo kuko tuvuge nko muri afuganisitani bagiyeyo bashobora kuba bari bibwiye yuko ibintu by'iterabwoba kubirwanya bazanabirwanya kuko bakabitsinda ariko mu kigero kigaragara nk'uko ubu ngubu isi yagiye muri globalizasiyo ibyo bicanye na terorisme na byo byabaye nk'aho byabaye globalizasiyo ni ukuvuga ko kurwanya terorisme ntabwo ari ikintu cyoroshye wavuga ngo ugiye guhangana na cyo muri aka kanya kiwe kitegeranye no muri afuganisitani bagiye murabona ko ibibazo ntabwo byakemutse ahubwo ubu ngubu abanyamerika baragenda mu gitaramo n'abataribani umuntu rero akaba yakwibaza ati igihe cyose bahamaze n'amafaranga batanze n'abantu bahaguye amaherezo byageze kuki ubu se muri libiya ibibazo byahabaye ahubwo noneho ntibyarushijeho kwiyongera no gukwira ahandi mu by'ukuri mbona nk'uko umuryango wawe utari watangiye ntabwo aba ibihugu byose birimo ntabwo byavugaga rimwe mu byerekeranye n'intwaro zikomeye za mituweli muzi ko n'igihe byageze abafaransa bava mu buryo bita komandoma militeri bagura muri otanga kubavamo nk'uko icyo gihe abanyamerika bo bari bafite ibyerekeranye n'intwaro za mituweli babaye nk'aho bagiye kurinda uburayi ariko nk'uko dusanzwe tubizi buriya igihugu mu gihugu cyose kiba gifite icyo twita sovereignty imbere na mbere inyungu za mbere n'iz'igihugu nubwo bwose bajya muri iyo miryango nta mukuru w'igihugu habaye wenda iyo politiki niyo byashoboka ariko nta mukuru w'igihugu niba perezida w'ubufaransa azatorwa n'abafaransa ntabwo azatorwa n'abantu bo muri otanga ni ukuvuga ngo politiki y'imbere mu gihugu niyo ijya mbere buri wese arareba igihugu cye n'abanyamerika muri otanga kuba barakomeje gutanga ariya mafaranga angana kuriya hari umuntu wavuga ko ari urukundo gusa hari izindi nyungu nawe niyo bagurishagayo ibikoresho bya gisirikari hafi ya byose byinshi
ubwose batanga amafaranga menshi nabo mirongo ine na gatanu ariko ijana ariko nabo bagurisha byinshi noneho na esiranse yabo mbese dominasiyo ntabwo igira aho igarukira ni ukuvuga ko hari ibintu dushobora kureba tukavuga ko twatanze ibinini ariko ntiturebe ibindi bizavamo mu magambo make rero njyewe nibwira ko nk'uko bariya bagiye bavuga bose bagiye bigarukaho umuryango wawe utari ukwiye kuvugurura ukwiye kuvugururwa bakabanza bakamenya izi nshingano se noneho bagiye guhabwa barazumvikanaho bazakora gute kuko nanjye ntabwo mvuga ukuntu igihugu cyane cyaba gifite ibibazo noneho ngo mvuge ngo unaniwe kucyitaho ugiye kubanza mbere inyungu za rusange z'abandi mu bindi bihugu mu gihe cyose igihugu cyawe gifite ubwigenge gifite ubudahangarwa bwacyo ndetse gishobora no kuba cyangwa no muri uwo muryango bibaye ngombwa kandi ibyo tugenda tubona ubu ngubu ari umuryango w'ubumwe bw'uburayi biragaragaza ko hari aho bigera inyungu z'igihugu nyine zikaza mbere kuko ni nako bigomba kureba mbere y'uko haza inyungu za rusange noneho nka turikiya nka kuriya ifite ikibazo igomba gukemura niba batagiye hamwe ngo bumvikane nyine uko otani yakijyamo kugira ngo gikemuke kwihutana kuzaba bireba inyungu zayo imbere nk'uko ireba inyungu z'ibindi bihugu wenda bafite aho bahuriyeho nabyo biba byateye ibibazo ku buryo rero ibyo perezida macron yavugaga njyewe ku giti cyanjye nanjye numva ariko bikwiye kugenda ko hari ibintu batumvikanaho basa naho baca hejuru ariko ibibazo iyo byavutse bigomba kubonerwa igisubizo hari icyo ajya mpenshi abana bya kinyarwanda mbona utanu ubwayo imbere mu guteza ibibazo bitandukanye kuko yasenye ibihugu byinshi akanga urugero nka irake afuganisitani libiya n'ibindi bitandukanye ati imana ishimwe kuko uyu muryango ugiye gusenyuka ndetse ubona n'ibitekerezo bitanze kubera ubusiga ukuntu mbona ikibazo kuri ubu aho naho gishingiye njye mbibona ku nzego eshatu urwego rwa mbere ni urwego rw'umutekano mu by'ukuri ntabwo wumvikana ku kintu bita ikibazo cy'umutekano kandi aho byaturutse ni mu ntambara ya irake n'ibyayikurikiye kuko iyo batumvikana ku kurwanya iriya organisasiyo isilamisite z'iterabwoba ni uko nato y'ubwayo muzi ukuntu yashyigikiye intambara ya irake yatejwe n'abanyamerika ku mpamvu zitari zo amerika ifite icyo igamije ishoramo kuri sadamu gukuraho sadamu abirega amerika yaregaga irake yuko ifite intwaro za kirimbuzi ntazigeze ziboneka nta n'ubwo yari zifite ishaka kwisenya kubera ko yaregaga yuko ariyo yateye iterabwoba muri amerika icyo gihe hari ibihugu byayifashije muri ibyo bihugu ahanini harimo ubwongereza intambara ya bica kagashe intambara ya libiya nanone yaturutse kuri ako kagambane yuko umuyobozi lokadi ahanura libiya ihanura indege ya panama mu by'ukuri byashushe naho nanone haje ikibazo cy'umutekano na biriya bihugu ariko noneho baza kwikoma kagashi nubwo yatanze ibishoboka byose kugira ngo arenganize ariko iyo ni inzigo yatumye noneho basenya biriya bagamije cyane cyane gusenya kagashi nubwo rero noneho ICS ziriya organisation z'iterabwoba mu by'ukuri zaturutse kuri ako karengane biriya bihugu isilamisite byabonye byagiriwe na otani ni ukuvuga iriya miryango ikomeye yavutse nyuma y'intambara ya irake ndetse ni naho erdogan wababwiye ati ntabwo dufite igisobanuro kimwe
Bakabona ibyo bafatira ingamba
cyo kuganiriza hano kubera iki haba hari bamwe bafite imyumvire yo kugendera mu bintu bya kera bakunze ubucuruzi bwakorwa hagati yabo ubwabo nk'abanyamuryango bakunze ko batakorana n'abandi hanze yabo urugero wenda amerika iri kuvuga ngo ntabwo turiko yagombye kugura intwaro z'abarusiya ubudage kugura gaze y'abarusiya kubera iki ibyo bintu bitahinduka ni nabyo makuru avuga ashaka kureba mu mikorere mishya ya regisi kubera iki hari icyo kintu icyo kintu cyakomeza kubagombanisha kandi nta kintu gitwaye mu gihugu hariya amerika ishaka gukomeza kuba ariyo navuga ivuga ijambo rikijyana muri otan icyo cy'ubucuruzi nyine nacyo gishingiye ku kuba isa naho iriho yamburwa iryo jambo kandi ariyo itanga amafaranga menshi ikintu harazamo ikibazo cy'ubukungu yaba ufite amafaranga nyine harimo n'icyo cy'ubukungu ariko ikintu gikomeye ari ibintu bibiri icya mbere ni uko amerika irashaka kugira ijambo no kugira ngo ibe ariyo ibwira otani ngo umwanzi ni kanaka utarangije ni kanaka rero mugomba gukorana ubucuruzi na kanaka uyu nguyu mukamureka kubera ni byo ubaha amafaranga ikindi urabuze ibintu bijyanye n'ubwirinzi cyangwa n'umutekano inganda zibikoramo nizo nganda zinjiza amafaranga menshi mu bihugu bizifite rero iyo ugiye kugura intwaro ku kindi gihugu icyo muri kumwe nacyo gifite intwaro zikora nk'izo cyangwa se zenda gukora nk'izo ntibabura kurakara ni nk'uko waba utuye muri karitsiye ufite umuntu kuri butike ugukopa wabona amafaranga ukajya kugurira undi ahita avuga ati uyu muntu njya mukopa wenda arabishyura cyangwa se njya muhera make kubera ari umuturanyi yewe niyo waba utikopisha aho bati uyu muntu ko ari umuturanyi nawe niko yakwishimira yuko iki cyaha ari byo bukeba hari icyo ngicyo cy'ubukungu igihe cyabuzweho ariko hari n'ikintu gikomeye kuva trump yayobora amerika ntabwo yigeze agaragaza uburusiya navuga nk'igihugu kigihangayikishije amerika kandi niko byamye abanyaburayi niko bari babifite n'ubu ngubu bo baracyabifite gutya ariko trump uzakurikiye mu mikorere ye mu mvugo ze ntabwo nawe yigeze agaragaza ko uburusiya ari ikibazo kuri amerika bibabaza rero abanyaburayi kuko baracyakimbaraye nyine ku cyatumye bahinga otan none iyo mikorere n'igomba kugenda otan imikorere otan ikurikizwa aho isi igeze mu gihe ngo twese twabivuzeho imyaka 70 ni myinshi uretse n'imyaka 70 n'imyaka ubaze 30 n'ingare 30 cyangwa 20 uhereye muri 91 aho yuretse yashwanyutse hagasigara noneho igihugu cyitwa uburusiya naho ni imyaka myinshi guhera icyo gihe bari bakwiye kuba bararebye ikindi cyerekezo baho mu muryango bagumye rero mu kintu kiri twakwita kiri rwose kuri baringa bakajya binjizamo utuntu duto bitewe n'ikibazo kibaye ku isi bavuga ati otani reka turebe iby'iterabwoba amerika kugira ngo abantu bose babivuzeho amerika ihita ikoresha otani ikajya iyitwara aho mu nyungu zayo ikayitwara mu nyungu zayo bigeze aho ubufaransa bushaka gutwara otani mu nyungu zabwo amerika irabyitambika nibyo twavugaga by'iterabwoba riri muri sahel ibibazo biri muri kompanyi y'ibihugu ubufaransa bufite n'ijambo muri mari za burkina faso iki gice cyose cya sahel ibice bya santara afurika muri cad bashatse ko utandi nawe igiramo uruhare amerika irabyanga buriya ni nako kababara ubufaransa bufite twabagiye inyuma cyangwa se mu yagiye muri rake ntitwakoma dusa naho duceceke kuko ubwongereza nibwo bwasaga naho bushyigikiye cyane amerika ariko ibindi bihugu bisigaye byanze gusakuza mu byaro muri afuganisitani ntitwakoma ariko turashaka ko mudushyigikira kujya muri sahel murabyitambitse
ufaransa n'ukavuga ati n'ubwonko buri aho budakora kuko iyo abukoraga akabaye ubona ko hari aho twabashyigikiye twabashyigikiye uko buriya byanagezaho amerika yanga gutera muri libiya abanyaburayi bemera kujyayo ubundi batabona uburyo bwo ikibazo kimwe ariko amerika irabantu n'umuntu libiya yatubangamiye kenshi baragira bati dufitanye inzigo na libiya kandi ku rwego rwa utani ntitubona impamvu twajyayo ni muturanye na libiya ntimugaragaze ko ari n'ikibazo ku mutekano w'ibihugu duturanye nayo bibangamiye utani kuko hagati ya libiya na amerika ntibabonaga iyo sano iri ako kanya kuko bayisabye kwishyura iby'indege ibishyura bakabaye ubundi byarakemutse barabona ati twe dufitanye inzigo ntimutugireyo bemera kujyayo ni aho ngaho rero bakomeje gufata akabazo kavutse bakagashingiraho ubufatanye badafite sitarategi bavuga ngo nibigenda gutya tuzitwara gutya aha nibigenda gutya tuzitwara gutya aha ngaha rero bari kwibona imbere y'ikintu navuga cyakomeje kuba baringa mu mikorere yabo birasaba rero yuko bongera bagakora bagashyiraho urundi rufatiro rw'umuzere bazi niba atabikora muzagera mu gihugu ngo ni twavuyemo abandi twavuyemo ariko ukurikije aho isi igeze ntabwo imikorere yawe kandi iteye ubungubu ariko yakabaye cyangwa se kubera ko amerika itangwamo amafaranga menshi cyane y'ibindi bihugu bicecetse porofeseri w'inshuti yanjye uri muri kanada urimo dukurikira witwa meto niwe uvuze ngo mu by'ukuri kandi yahinduye isura ibihugu bimwe bitangira gukurikirana inyungu zabyo ibindi bikurikirana izabyo ariko batabyumvikanyeho bavuga ati abafaransa nk'ubu bagera muri afurika niho bafite inyungu niyo mpamvu muri amerika baje kuzamo ariko akavuga ati hari n'ikibazo cyo amerika yari umuntu icyo yise koridoro no muri atitike ati abanyamerika bahuriyeho na kanada n'abashinwa n'abarusiya ati rero buri wese agenda akurikira aho inyungu ze ziri ku buryo bashaka ko amafaranga bakwiyongera ku buryo bose akabanza agakemura ikibazo cye birumvikana ko abanyamerika bakomeje gutanga amafaranga menshi ngo muri otani ariko nk'uko wari ubivuze ubungubu inyungu ze ziragenda zitandukana ziragenda zitandukana kuko buri gihugu kiragenda kireba aho cyakura inyungu menshi abanyamerika rero bagiye batanga amafaranga menshi kugeza ubungubu ni nayo mpamvu baje kuza muri hariya muri sayiri kugira ngo ni kubera ko mbere na mbere babonaga ko nta nyungu nyinshi bazifitemo ahubwo abazifite hariya cyane cyane ari nk'abafaransa ibyo rero ntabwo babyumvikanaho ariko nk'uko bari banayigeze muri za ntambara zo muri irake muri za afuganisitani iyo kuzana mbere buriya abafaransa bagiye basa n'abagaragaza ikintu cyo gushaka kwigenga cyane cyane iyo badatungiye ku bwirinzi bw'abanyamerika n'imbere igihe hari ikintu ntambara y'ubutaka ntabwo rero ngewe bintangaje ko nanone ubu ngubu utwo tubazo nk'utwo nitwo tugenda tuza abantu bakubwira ko twarangiye ariko ntabwo turangira noneho bigeze rero aho abantu batumvikana ku nshingano nyamukuru bagomba guheraho ni ingorane ikomeye cyane kuko abasirikare buryo nta kintu kiri nk'uko wabwira abantu ngo bagiye muri misiyo ariko utababwiye neza icyo bagomba gukora ubu rero ni cyo gihe ngewe mbona utani isa naho irimo kuko byaje bikunze niba atongera ngo bicare bavugurure barebe izindi nshingano zihutirwa bagomba kugira hari ibindi bibazo bindi bigenda biza nk'igihe cya terorisi imwe n'izo ntwaro zindi kuko ntitwirengagize ko muri utani bari bafite n'inshingano yo kurinda ko izi ntwaro za kirimbuzi zakwiyongera kandi ubwo bigaragara nazo ziragenda zikwira hirya no hino ku buryo ibintu bitarebye batarebye neza n'izo twavugaga z'intwaro za kirimbuzi ari mu bidukikije masive bishobora gukwirakwira hirya no hino cyane cyane bishingiye no kuri iyo mitwe y'iterabwoba aha rero bose bagomba kumva ko buri wese agomba kureba yego inyungu ze ariko n'izo nyungu za rusange niyo muryango niba bashaka ko uzakomeza kubaho bakongera bakavuga mu nshingano ku buryo bahangana n'ibibazo bigaragara biriho kuko ibyo bahanganye nabyo mbere ibyinshi bisa nk'aho bitakiriho ariko ikibazo gishobora kurangira nka kuriya leta zunze ubumwe za soviyeti zavuyeho
nyuma yaho haza kuza igice cyafashe n'inshingano zari za niyo soviyeti umunsi nyabwobo kandi biragaragara ko bugenda nabwo bugira imbaraga ndetse zinakomeye ku buryo mu minsi iri imbere naho bibwiraga yuko bafite imbaraga bashobora kubahangana nk'uko tubona n'ubungubu muri afurika n'iyindi yo hafi yacu hagenda haba ibibazo aho rero mbere mbona yuko niba batumvikanye ngo bagire icyo bagomba umuryango ushobora gusenga kubera iki biriya bihugu bindi bidashobora gutuza mu gihe amerika iri gutanga amafaranga atuma umuryango ukora mu buryo bwose bushobora kubera iki amerika idashobora wa mugani gukomeza kugira ijambo rifatika cyane n'ibindi bihugu bidatuza mu gihe bidafite ubushobozi bwo gutuma ntabwo byatuza kubera ko uko byagenda kose ntabwo igihugu kizagira ingorane hanyuma amerika aba ariyo yihuta kugitabara kikitabara urugero rugaragara nk'iyo ntabwo rwatwikiye kubikiyo niba yaravuze ikibazo cyayo ikarinda ubwo abanyamerika bakuramo cyayo ku nyungu ntabwo zari inyungu cyane cyane ni ibyo bakoze za butane zari inyungu za mbere na mbere z'abanyamerika kubikiyo nayo iyo ikora ibyo yumvikanye mu byanze bikunze n'abanyamerika ariko itabajije abo bose bo muri butane kuko yiga kubabaza hari ibihugu nk'abafaransa bigaragara ko batari kwemerewe yuko ujya kurwanya abakirida kandi barabafashije kurwanya itari isilamiza aho rero ni ukuvuga ngo iyo bigenze gutyo biba bigaragara ko abantu batacyumvikana ku byo bagomba gukora kandi ni umuryango umwe umuryango rero watangiye kutavuga rumwe ku bintu nk'ibyo bikomeye bityo ibibazo by'ubusugire bw'igihugu cyangwa se kurwanya abantu bita ko ari abanzi abandi batabita abanzi ni ikibazo gikomeye cyane kuko igihugu nk'uko natangiye mbivuga buri cyose kireba keretse bahuye bakagira ubutegetsi bumwe aho mu gihe cyose igihugu gifite ubwigenge bwacyo suverenite yacyo ubudahangarwa bwacyo inshingano za mbere ni ukurinda abanyagihugu b'icyo gihugu ikindi ni uko ubuze ngo amerika abandi bacucike hariya byasaba ko amerika ishyiramo amafaranga ishyiramo ibikoresho ishyiramo abasirikare itanga bakorera kuko bumva icyicaro kiri burayi ibuze ngo baceceke ahibira uke kora byose noneho n'ubundi ntabwo yabishobora n'ubundi trump avuga ko amerika ari nk'aho ari gukora ibintu byose kuko ivuga ko avuga ko 90% itanga 90% kugira ngo wenda umuryango ubashe gukora neza urumva 10% basigaye ni gato urebye umubare w'10% usigaye ni muto cyane ku buryo amerika idashobora kuvuga ngo yiyicara ku meza n'ibindi bihugu baganire ufate umwanzuro umwe kandi bikaba byose hari ibyo bumvikanye ko buri gihugu gishyiramo 20% y'umutungo bundi cyinjiza barabikora hari ababigezeho hari n'ibihugu bitarabigeraho niyo mpamvu uriya bwacu twebwe n'ubufaransa kubahiriza ibyacu ariko buriya ntabwo 90% ni ingengo y'imari yo mu gisirikare kuko mu bindi kuko bafite inzego zihoraho n'iza politiki ziga kuri iyo mikoranire abandi nabo bashyiramo amafaranga ariko nubwo bashyiramo amafaranga menshi ntibageze kuri amerika ntibageze kuri amerika ariko none se amerika yo niba ari umuryango niba barabyise umuryango amerika niba ishaka kubigenda yonyine ntibitware byose ibarekwe ambasaderi kuri icyo kibazo cyo gutanga amafaranga mu muryango cyabaye ikibazo gikomeye ariko cyanabaye igisubizo cyatumye ubufaransa n'amerika noneho cyegeranyo kikavuga rumwe niba mwumvise neza muri cya cyegeranyo mako nawe yavuze yuko uburayi bugomba kubahiriza inshingano zabwo zikagira uruhare mu mafaranga ashyirwa muri uriya muryango icyo kibazo rero cyo bakemeje mu byemezo bafasha abanyaburayi bemeye gutanga nk'uko biteganyijwe abiri ku ijana ariko bumva amerika urebye ukuntu yitwaye ashyiramo mu majwi umuntu witwa adam shift w'umunyakanada ushinzwe niwe chair wa house intelligence committee muri otan avuga yuko ari umuntu udakomeye mu mutwe ari umurwayi ahanini
numva ni bya bibazo ni bya bibazo yuko inyungu ziragenda ibiri z'igihugu kimwe Amerika ya ruguru mu by'ukuri nanone Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasaga naho arizo ziziyobora ziziyobora zi ariko ubu hari Canada ndetse kubera ko urabona amajyaruguru ya Canada amajyaruguru hari aho bahurira n'Uburusiya hari aho ku buryo rero aho Amerika Canada ntabwo ikiri umugaragu mwiza wa Amerika nk'uko byavuze nanone hakaza n'ikibazo nsesengura numva ari nacyo Trump yashatse kugaragaza mu myitwarire yo kutabonana na Trudeau uyu munsi mu myitwarire yo gushyira mu majwi uriya Trump numva rero bwa burwayi ntabwo buri ntabwo buri mu kutumvikana kwa Amerika nifashe muri rusange n'abanyaburayi ahubwo no muri Amerika ubwaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo zigifite ubushobozi cyangwa gukurikirana ibikorerwa nko muri Canada kandi niyo yari ikomeye iyo bavuga ngo ibihugu byo muri Amerika n'ibihugu by'i Burayi y'Amajyaruguru mu by'ukuri muri Amerika ni Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nawe ntibumvikana rero ku ambasada urebye aho uyu muryango wagiye gutabara hose ukanareba n'ibibazo bihari bikigaragaza ushyize ku minzani inyungu zirihe kuri uyu muryango wavaho cyangwa se ugakomeza biraruhije yuko umuryango wavaho kubera ko biriya bihugu cyane cyane biriya bikomeye byawushyizeho ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubufaransa Ubwongereza buriya hari ibihugu byajemo nyuma nka za Ubudage bwajemo nyuma mu by'uko bwajemo muri 55 na Turiki yajemo nyuma muri 52 ariko ibihugu byaremye uriya muryango n'ibihugu byari bihagaze mu rwego rw'ubukoroni mu rwego rw'ubucuruzi kuko cyane cyane muri izo nzego zombi iyo urebye rero ibibazo biriho ni uko batacyumvikana kuri izo ngingo zo guha ku bindi bihugu byose muri izo nzego ebyiri ubukungu n'umutekano numva rero ntabwo izo ntego ebyiri bafatanyije kuva umuryango ukiriho ntabwo baratezuka ni nayo mpamvu bariganya ngo wowe uraje guhahira hariya ugomba guhahira iwacu numva izo ntego iyo ntego baracyayikomeje numva rero bazakomeza gusanasana bazakomeza mu nyungu zambe mu nyungu zabo kuko hari ikintu kigaragara neza yuko ibyo bise globalization mu by'ukuri ni ugushushanya globalization kuri bo igomba gushingira kuri bo abandi bose babyinjiramo bagomba ibyo ari byo byose kumva ko ireme ry'ubwo muzisi bigomba nanone gushingira kuri ba bandi baremye iyo miryango hari gahari uwo twibagirwa na Zunze Ubumwe ubwayo niyo bo bayirengera hanyuma bashyiraho n'imbaraga zo kugira ngo nibiba ngombwa bayikontorore kuko buriya nato yagiyeho bamaze kubona neza yuko UN bari bashyizeho ifata ibihugu byose mu by'ukuri bagomba no kugira ingabo zo kugira ngo iyo UN
ikore ibyo bashaka gukora ubwo rero ibyo ntabwo dukwiye kubyibagirwa ibyo numva ari zo mpamvu shingiro z'iyo miryango yombi kandi na n'ubu inyungu zabo iyo urebye uko UN ikora ubu hari ibihugu bitatu muri bya bindi bitanu hari ibihugu bitatu bita ubundi muzi yuko byitwa P5 bitanu ariko mu by'ukuri bitatu nibyo bifata ibyemezo kuri bya bihugu byari amakoloni hari ay'ubufaransa hari ay'ubwongereza hanyuma n'amerika yaje kubatiza imbaraga kugira ngo barwanye ubutake bashakaga nabwo kuzamuka kandi batabishaka numva rero njye sinemeza yuko bazanyamihano bazongera bagarutse ku ngingo bubake gusa hari izindi mbaraga zigenda ziza wenda zitariho cyangwa zacitse intege nizagenda navuze uburusiya ubushinwa ni imbaraga zikomeye kandi ntabwo barazishyira mu babo ariko ikintu umuntu yakongeraho ni uko hari ikintu cy'ivugururwa rwose ni ngombwa kuko muzi ko n'iyo utanye iriho uruhare rwo kuza kwitwa parike ya parisozi ibihugu bimwe biba byaje muri parike ya parisozi byari bishingiye cyane cyane kuri leta zunze ubumwe za soviyete ibirimo byagiye byinjira muri utanye ibyinshi muri ibyo ngibyo ntabwo ari ifite ndende y'abahita ndende harimo n'abatarajyamo n'ubundi za ikirenge zisaba kujyamo ibiti byose ntabwo bazaba babemerera ni ukuvuga ngo umuryango ushobora gukomeza ariko igihe cyose utazivugurura kuko ntabwo bizashoboka kuko nubwo ku rwego rw'ubukungu amasezerano yamaze kuvuga urwego rw'ubukungu hari n'akazi w'ubufaransa yavugaga muzi ko ubungubu abanyamerika bavuga ngo bashyizeho embargo ntibazakorane ubucuruzi n'abarusiya ugasanga abababariye cyane n'abanyaburayi ntabwo ari abanyamerika muzi iyo bavuga ngo abanyamerika bashyizeho embargo ku gihugu nk'igihugu cya irani entreprise z'abanyaburayi zari ziriyo zigiye zigiye kubona n'amasoko menshi cyane ntabwo rero bishoboka ko abantu bari mu muryango umwe barazakomeza kumva yuko hari igihugu kimwe icyo kivuze bose bagomba kubikurikiza haba ari mu bihugu bya utani haba ari hanze yayo ibyo biragaragara yuko inyungu z'igihugu ntizibangamirwa cyane cyane nko mu rwego rw'ubucuruzi nta kuntu byakumvikana ko bazakomeza kwemera ko bijyanye na kure kandi na perezida Trump nawe mu byo avuga icyo kiri imbere nyine ni izo nyungu cyane cyane z'ubukungu amerika igenda ibona ariko izo nyungu z'ubukungu za amerika ngo ntabwo mvuga ko ibindi bihugu muri otani nabyo izo nyungu bizigeraho kuba hakwinjira n'ibindi bihugu bya mariki mu muryango mu mikorere yabo iyo abantu binjiye mu muryango ari izindi mbaraga bazanye buri gihe bigira imbaraga ariko rero ntabwo bamenye yuko izo mbaraga ko zigaragara kuko ntabwo binjiramo kenshi nta n'ubwo batanga n'aya mafaranga bavugaga bagomba gutanga nk'uko n'abandi basanzwemo nabo bose batayatangaga niba ubu ngubu bumvikanye ni uko ubu ngubu ahanini cyane batangiye kubona ko hari menace y'icyo kintu cya terorisme bagomba kuvugurura kugira ngo ku bihugu bimwe na bimwe usome ibyo bagenda bavuga n'ibyo hirya no hino wasanga ari nacyo kibazo cya mbere ubu ngubu bakagombye gushyiraho imbaraga ni ukuvuga ko mu mbere za mbere ari uko inshingano za otani zongeye kuvugururwa zigahuza n'ibibazo biri ubu ngubu kuko bimwe muri bya bindi hari ibyakemutse harimo n'ibindi bigenda bigaruka ariko ntabwo uko bagiye binjizamo abantu byose bikunze inshingano zigeze zongera ngo zivugurwe aho rero ni ikibazo gikomeye cyane kuko abinjiramo bose ntabwo ariko umusanzu bawutangamo umwaka aho bamwe bajya bashaka nyine bya bihugu biri gushaka kwinjiramo ni bya bindi byari biri ku ruhande rwa repubulika z'ubumwe z'abasoviyeti turashaka no protection kubera ko niba ngombwa ubutumwa buragenda bugira izindi mbaraga nawe bukavuga gutya ariko se ko mubigenda mubyikikiza bya misire twari n'imbuto y'u rwanda bizagenda gutya kandi muzi ko icyo kibazo bakundaga no kukivuga na mbere yo kugira ngo ntabwo dushaka ko mujya muri zone ya influence yacu ariko ubu ngubu nibyo biri kugenda bikora none arisi makorwa gukora n'uburusiya nta kintu byari bitwaye ndetse hakaba n'abandi bigarukaho ubu ntabwo gukora n'uburusiya byatuma
abantu bose bo gutuza cyane kuruta uko bakomeza kugeza ubwikete guhora bahangayitse ega kuko twabuze ibintu twavugaga ibazi cyangwa amabuye shingiro otani yari yubatse ntagihari kuko icyo bitangaga ubu ngubu cyahinduye isura kandi umutekano w'isi aho ugeze n'iterabwoba n'ikoranabuhanga aho rigeze birasaba ko abantu bakorana kurusha uko ushyira urukuta hagati yawe n'abaturanyi birasaba ko muhagira amarembo ahubwo abantu bakajya banyura ahantu hazwi noneho mukabona n'uko murinda inkuta muhuriyeho ariko mufite amarembo abahuza niho rero mbona ko gukorana n'uburusiya gukorana n'ubushinwa gukorana n'ibihugu bya afurika bifite inyungu haba ari kuri uwo muryango wabo ariko haba ari no ku mutekano w'isi muri rusange kuko ubu ikintu gisigaye kigoye ku mutekano ni ukubona amakuru ku gihe rero udakoranye n'abantu ntabwo byanze bikunze uzigira kuri kurwanya umutwe w'iterabwoba ujye gutabara aho bamaze gutera igisasu ariko iyo ukorana n'abandi yenda wari bumenye amakuru y'uko hari umuntu uri gutegura igisasu cyo gutera aho hantu cyangwa ko hari umuntu ufite ibitekerezo bishobora kukuganisha ku iterabwoba gukorana rero ntekereza ko nibyo byagira inyungu kurusha uko bakomeza gutsimbataza inkuta kuko n'ubwo iberirine ibyo muri icyo gihe bararuhiritse niba ko n'izindi nkuta zikwiye kuba zitariho ariko icyo tuvuga kuri otani ubungubu isigaye isa naho yavuye mu bintu twakwita by'umutekano nyirizina ijya mu bucuruzi wenda mu bikoresho by'umutekano ni nabyo biriho bitera ibibazo cyane cyane muri ibyo by'ubucuruzi bigatuma batumvikana turabona wenda ngo uyu muryango se ntuzagera ugasenyuka ibi bihugu ni ibihugu bifite ikintu cyitwa ishema ryabo ntekereza ko no mu rwanda gikunze kuvuga ikintu cyitwa agaciro ikintu cyitwa dinite ni ikintu kuri bo bakomeyeho bazi ko gitakaye ni nko kwiyambika ubusa leta ishobora kuzakomeza igakora nabi bakajya baterana amagambo mu nama bahuye ubundi bakagira ibyo bahurizaho ariko ntabwo batuma isenyuka kuko ikintu kimaze imyaka mirongo irindwi baba bavuze yuko bamaze imyaka mirongo irindwi bakora ubusa ntibashobora no kwemera ko bisenyuka wenda uko abakuru b'ibi bihugu bikomeyemo muri otani babivuga nibakomeza bazashaka undi murongo mushyashya ariko ntabwo bakomeza kugera ku gisenyuka wenda bakibamo kiri aho ari barinde ariko n'izina ryabo rigakomeza kubaho amerika n'igihugu cy'igihangange mwese abantu benshi basa naho batumije ibihugu byinshi byarayitinyutse biravuga ntabyo kuvuga ngo amerika yavuze gikeneye cyane muri amerika mu bihe byo hambere hari abo wenda yari ifatiye runini cyane kuri ubu ngubu ambasade abongabo amerika wenda yafashaga mu buryo ubwo ari bwo bwose bushoboka mu kurinda n'ibiki ubu muri iki gihe barishoboye ku buryo wavuga ngo amerika nishaka igende nta kibazo dufite yumva batishoboye kuko nanone amerika yatafashe runini iyo urebye mu bibazo bijyanye n'umutekano uwo mutekano wavuye ku isi ku butaka uri cyane cyane muri esipasi ni ukuvuga intambara irarwanirwa aho itarwanirwaga mbere muri urwo rwego rero amerika iri kure cyane ikurikirwa nanone na rusiya hanyuma ubushinwa nabwo buri hafi cyane numva rero ntabwo ibibazo by'umutekano biracyariho nk'uko otani ari byo yagize intego yambere na n'ubu iyo ntego yahinduye ibara ariko bacyakomeje mu masegonda mirongo itatu hakorwa iki kugira ngo uyu muryango abawugize bavugane biragaragara inama yatangiye uyu munsi izarangira ejo yatangiye kumvikana icyumvikanwa ni uko intego zakozwe muri mirongo ine n'icyenda zigomba kuvugururwa
politika zigahuzwa n'igihe ibyo byahuje Amerika n'Ubufaransa ikindi ni uko kugira ngo intego nshya zishyigikirwe bose bagomba gutanga amafaranga abanyaburayi bagendeye ubwo rero ibintu by'ibanze ibyemezo by'ibanze birimo birafatwa kandi birerekana neza yuko bashobora gukora cyane koresha amasegonda 20 bisuye kugira ngo abantu ntibasire inyungu zayo imbere ahubwo bahamireye gukorera hamwe nk'umuryango buriya nibyo bavuga ngo umuntu naba agutunze azana kugutegeka icyo ugomba gukora numva abanyaburayi nibatanga umusanzu basabwa ariko amerika nayo ikemera ko bagira n'ijambo watani bashobora kugera ku gikerekezo gisa icyo bagomba gukora ni uko uvugurura umuryango bakahambara n'ibibazo biriho ubungubu kuko hariho iterabwoba rishingiye ku ikoranabuhanga hari izo ntwaro za kirimbuzi zishobora kugenda ziyongera ni ukuvuga ngo umutekano n'ubundi ushobora kugira ibihungabanya ariko niba batagira inama ngo bavugurure uwo muryango batabizi inshingano zihwanye n'ibibazo biriho bizatera ingorane zikomeye murakoze cyane reka dusoreze ahangaha ikiganiro cyane kigezweho muri amasaha twibanze ku mikorere y'umuryango wo gutabara na watani ibihugu bigize ntabwo bivuga rumwe ku mikorere yawo ariko icy'ingenzi ni uko bashyira hamwe bakareba inyungu rusange kuruta kureba inyungu ku giti cyabo wakoze dosiye gusana murakoze cyane namwe mbese wakoze cyane ndabashimiye murakoze cyane murakoze Ferdinand n'abatwumvise ni benshi cyane turabashimiye ndi Ferdinand w'Imana tuzasubira Ni na dindis edukasyon mo kwa mo karere no kwisiro. Ni na none. Kuri la gwa. Yego ndo kuri kira ganire si ya none kuri la gwa. Rani na cho kiri kuri mita ngisha na yero ni hari cho ni. Si ya none bunda kuyumba cyane. Menya byinshi hari ndi amateka hari ndi genda ndimenya kuko nari bazabyigisha abana nzabyara n'urubyiruko mbega nasanze ko muvuga ariko mu ngana rwose isi ya none yigisha byinshi isi ya none ni kuri ya kuri rwanda hafi yawe